Nyuma y'iminsi myinshi Petero yongeye kumvikana i Nyarurembo. Icyakora ngo afite inzitizi zo gusura Mutesi. Hagati aho uburwayi bwa Honorine bwamenyekanye. N'urunana. Muturumva umeze uteze. Ndumva birimo koroha gake. Ububabare buri kugabanuka se? Si cyane ariko nanone ntabwo meze nk'uko nari meze ejo. Nyamara abaganga mu batinye bakora ibyo bazi, ibaze kuvurwa no kunywa amazi gusara. Nanjye byanangaje Beni, ukuntu umuntu anywa amazi gusa agakira ububabare bwo mu nda. Ahubwo se mwene guhayogejeje ko ntayabona. Nayanyweye nayamaze. Yose wayamaze? Cyane da, harayibona se hano ku meza? Ah, ntiwumva rata? Koraha rero. Koraha rwose ubwo wubahirije inama muganga yakugiriye. Umuganga se yakugiye inama ukayisuzugura kandi ari izagukiza Beni? Reka ibyo bikora abana mute. Ahubwo nyereka ijage wayishyize njye gushyira amanduza ku mukigoroba. Andi Beni, reka ariya nanyweye arahagije nzongera kunywa ndejo. Kandi muganga yarakubwiye ngo ugire amazi menshi ashoboka? Reka mere kuri make make uko iminsi ijana nzagenda nongera ingano yayonywa Beni. Nabyo nta kibazo da, uyu munsi urwanyweye kariya kajage kamwe, ejo uzanywa kamwe n'igice. Iyi nta kibazo rwose, nzajya kumara icyumweru ngeze kuri dutatu. Kamera njye kukoza. Mute, kutambwira akajage kari ngo nkoze. Ariko se wakiyore sinza kukiyogereza. Uroze ibintu gute se kandi urwaye, kame nkoze. Reba aho munsi y'igitanda niho kari. Ye, mute. Ibyo yambwiraga byose wambeshyaga amazi wayahishe ntayo wanyweye. Ndumva n'amazi nshaka kunywa Beni. Umva nkubwire mute. Si ngombwa kumbeshya rwose. Ubuzima ni ubwawe. Uri umuntu mukuru nturi umwana. Uranyumva neza. Aho kwirwa umbeshyabeshya rero ngo wakoze ibyo abaganga bakubwiye kandi utabikoze. Ushaka wambwiza ukuri kuko ntacyo nakugira. Nyine nubwo nayashaka ariko yashyira imbere yanjye ndaza kuyambaho nyanywe ntakundi. Mute. Nakwinginze kenshi ariko maze kunanirwa pe. Ngayeho nyashyize niwumva gufitiye akamaro yamwe niwumva ntakwiyareke. Reka kurakara Beni, humura ndayanywa rwose. Ahubwo se nta amayinite ufite ngo nize Beni. Amayinite se kandi yo guhamagara nde? Ndashaka guhamagara Petero nkumva amakuru ye. Namenye ko yaje mu biruhuko kandi kuva yagera inaha naraza kundeba ngo arebe uko meze. Ako banza gutekereza ku buzima bwawe urimo uratekereza Petero. Ese burya niwe wamvugirizaga inzogera Firi? Ni njyewe da. Numvaga ari umunyonzi ushaka kuntwara kandi nta gahunda nari mfite yo gutega igare. Urira rero tugende dore ubonye umunyonzi w'ubuntu. Oya ndimo kwikorera ka siporo Firi. Kandi ubundi se ko twageze mu gasantre. Ntabwo ugiye ku kazi se? Oya muri iyi minsi ndi muri ka konje. Ubu nigiye kugura ibikoresho byo gukoresha muri salon de coiffure yanjye. Eh, sinari mbizi nari ngize ngo wakererewe ngo ngusimbukane. Ese nawe simbona ugiye kujya muri butike yawe Firi? Wari kunjyana gute kandi ugiye mu kazi? Nkakareka cyangwa nkaza ugakora ngarutse. Undi se si ugukorera budensiyana utabona akamaro kanjye? Ekwe ku mana yanjye. Oya ntabwo ari ugukorera budensiyana Firi. Nawe wikorera ntugakabye. Byihoreshanye. Oya ntabyo uzi rwose. Nako abantu mutarashaka abagabo n'abagore mushatse mwaba mubiretse. Kuko biba mu ngo rwose ni ibindi bindi. Si mu ngo gusa rega. Ni ahantu hose haba kutumvikana no kudahuza ku bintu bimwe na bimwe. Ikiba cyiza rero ni ukwicara hasi mukabicoca. Mukareba igikwiriye pe. Cyakora kukugira hafi yanjye ntako bisa pe. Byibuza kuba tuganire muri iki gitondo ni igihamya ko rwose nirirwa neza. Umva kandi uratangiye. Hanyuma se kuba tuvuganye ngo hari icyo abandi bataguhaye mwabonanye imbere yanjye. Ubu si yo nama yo kwicara tugacoca ibibazo budense nayo yayimpaye. Si ukubyuka tukigendera nta n'ubwiye undi ati mwirirweho. Ngize amahirwe rwose turanahuye numvaga ngiye kuguhamagara. Hari icyo washakaga kumbwira se? Urya se nijoro hari icyo wigeze umbwira? Rwose wancitse kenyege kandi numvaga ngushaka pe. Ariko se ushaka ute kandi ufite umugore Firi? Ariko se sinabikubwiye ko twabaye bashiki n'abasaza? Na n'ubu nta kirahinduka. Kandi urabizi ko na mbere kose twajyaga twigirira ibihe byiza. Anye, reka dusubukure ibihe byacu bya kera sha. Firi. Ndakumva. Simpakana ko tutakundanye. Ariko biriya byararangiye. Wahisemo umugore ukunze. Murabana, murabyarana. Reka rero nanjye ntegereze amahirwe yanjye. None se urarinda gutegereza kubera iki kandi harayizanye? Amahirwe yose si amahirwe. Oya ntabwo ndi umukobwa uciriritse cyane ku buryo naho ariko rwose mbizi. Genda ukemure ibibazo ufitanye n'umugore wawe. Nanjye ntegereje umugabo Imana izampa Firi. Ihangana Nori. Akira uyu mwanya rwose ubutamire. Wumve ko munda hazamo agacucu, si byo? Ibi ni iby'umwuka byaramwe. Nori, n'umuneke urabanze koko?
Jana hirya kure cyane Kareme. Sinshaka kumva impumuro yawe. Nako nawe sinshaka no kureba. None se ubu burwayi ndamenya ari ubuhe mwokagira Imana. Umuntu atumwe ndabona uri muzima uhunduka buri hasi. Urabumenye ute se kandi narakubwiye icyo ndwaye ukadashaka kucyumva Kareme. Oya birabye amarozi ntabwo ari byo nori. Niyo wabintera mu rushenge sinabyemera. None se uremeza ko ari iki? Twisuzumishije malaria barayibura. Ni mugoroba ndi mutaraga mu gitondo nkabyuka narembye. Ntabwo nayemenya ariko tugiye kwa muganga bayitubwira. None se ntabwo twagiye kumujyanama w'ubuzima bakampima. Bakabura icyo ndwaye. Ariko yatugira inama ngo nukomeza kurwara tuzajya no ku kigo nderabuzima dufatisha ibindi bizamini. Hari igihe wenda yaba ari indi ndwara igira ibimenyetso bisa n'ibya malaria. Ariko iyo ndwara yindi kuyo utayumva ngo usomanukirwe iyo ariyo Kareme. Honore, kuri ubu niyo wagira uti ntiwanshuka ngo mbyemere. Uribuka ubushize ukuntu wanze kwivuza ngo ni amarozi. Kugeza n'ubwo inda wari utwite ivuyemo kubera kutivuza kare. Ese ubundi kuki ukomeza kwihambira ku by'ubushize kandi noneho narivuje indwara bakayibura? Umujyanama w'ubuzima ntumwemera se? Ndamwemera ariko nzemera iby'umubwira ariko tumaze kuva no kwa muganga. Ariko bamaze kuntera urushinge ngahita mpfa. Ariko bamaze gukora ibizamini bitandukanye nk'uko nonsi yatubwiye nabo bakabura indwara. Agahaka ariko ubundi karahandurika sha. Nyamara ubwo ari wowe urwaye ntiwakwemera ko ngukereza ngo turajya ku kigo nderabuzima. Wahita umbwira uti njyana ku muvuzi gakondo vuba ntarapfa honori. None se ubu ndakwanga honori? Iyaba unkunda rero nawe ntubu nkerereje gutya waba wihutiye kunjyana kumvuza nk'ubwira. Noneho karabavuga rwose njye kukuvuza ku kigo nderabuzima nitugeraho bakabura indwara sibyo? Aba ari rwo dutekereza kujya mu Kinyarwanda. Ariko ndabona bigenda mwana. Shahurebye ntari bimwana. Uzanye igari ndamwogereza, uzanye akamutunga ko kubiti cyangwa imodoka zo sinyeshe ariko biramfasha nkayabona kabisa. Ntibona yo kurya se sayo? Kandi noneho amahirwe wagize nuko ari mu gishanga, amazi aba ari hafi yawe. Andi mahirwe rero utazi. Ngitangira hari abansakurizaga ngo icyo kinambu gishyize mu gishanga ngo kigiye kwangiza ibidukikije, ariko kugeza ubu ntangaru ndabona. Niba Rufonsi ataraza kugusakuriza se, inde wundi waza kukuteza ingaruka? Umva Gitifu ntiyakwigeraza hano rwose. Nta wundi uzaza. Ngize Imana rero ntibahambuza. Nahakura rero udufaranga ntukine, kugira ngo senjya ntahabyibuze natanye gitano cyanjye. Ndahire, ibaze kandi aribwo ugitangira mwana abantu batarahamye. Ahubwo ejo wundi uzabucyura nka birindwi cyangwa umunani mwana ku munsi. Nta wamenya nuko tu business duto dutangira buke buke. Ejo bundi nkaba nshyizemo umukozi nanjye bagatangira kunyita boss. Ugasanga sha uri gukoresha twebwe ngo twize za kaminuza. Ariko uranyibukije Pete. Waje tuguma ku byo ku kinamba cyanjye nibagirwa kukubaza amakuru yawe. Muri kaminuza biracamo. Cyangwa urebye ntibyoroshye gusubira kwiga n'utubazo nari mvuyemo. Ariko ndagenda ngerageza gake gake rero. Humura mana uzabishobora Pete. Rega buryo uri n'umuhanga. Umva ye. Nutongera kwishingira haryo kwirira ibinyoni uzabishyikira rwose. Mutesi we ntazana pa vubada. Naye ngiye kukubwira ngo ese sha ibyo byiraha nabijyamo nteko sheri wanjye yahuye n'akaga none dorahise ampamagara wagira ngo yanyumvaga. Reka numve icyo mbwira. Alo? Pete uraho. Uraho neza mute amakuru y'iminsi? Oya, kugarukaho naragarutse uko ndi mu biruhuko. Ewe no kugusura rwose narabitekereje ariko ubushobozi bukomeza kwanga. Ubushobozi bwarakwangiye narirwa kunsura, narirwa kuma Imana ya Noheli, uramanyita mpamagara, uranamesaje kunyifuriza Noheli nziza Pete. Ibyo byose umbwira biraguye rwose mute. Kuko urebye rwose papa yarandakariye nta kintu na kimwe akimfasha uretse kunyishyura amafaranga y'ishuri n'ibikoresho bimwe na bimwe by'ingenzi. Oya, sinzi ko navuga ngo sinzaza, ariko nanone rwose kukuza mu maso nta kintu nkuzaniye ndumva njye byantera isoni pe. Icyo nzi kibaye kima agaciro nanekerezaho ni wabura ukuza kundeba Pete. Ubu se naza kukureba gute koko mute? Kubizi inkwavu zanjye zose nazigurishije igihe wari urwaye. Nako si n'inkwavu gusa da, n'igare ryanjye nararitanze. Ubu rwose nta kintu na kimwe nsigaye cyavaho amafaranga.
muganizere ko none hari cyo mwabonye pe kuko mwafashe ibizamini byinshi rwose ntihaburi kigaragaza uburwayi sinzi uko nabivuga ariko ibizamini byose twafashe none ne biragaragaza ko nta burwayi afite byose byose muga reka nze ndebe iki cyane mutanze oya nimugerageze muga rwose nimurebereye abantu hose mu byuma nimushake mu mubwira atanje n'andi maraso rwose ariko iyo ndwara yigaragare baragerageza iki se kumva ngo ibyuma byabo byose babirebesheje bagasanga ndi muzima none se nawe wabyemeye kuri muzima koko naba muzima se nkaba naje hano kwa muganga gukora iki kareme nuko rero itonde barebe neza rwose abantu hose bashishoze tumenye icyurwaye sibyo ubuse we ntubyibone ibyo maze iminsi nkubwira ubwo nyine wowe uhise wemeza ko horozwe ni njye ubyemeje gusa se abaganga ntibabihamije muganga Devota aravuze ngo wararozwe avuze ko bashatse icyo ndwaye barakibura kandi nawe urabizi ko uburozi ariyo ndwara yo nyitagigaragara kwa muganga njyewe na n'ubusindemera ko waruzwe nuri kuko uruvuga ngo ni mama ukuroga kandi mama ntaroga rwose namutangira ubuhamya none se ntiwivugiye ko nituza kwa muganga babona nta ndwara bambonyemo usahita bemera tukajya kwivuza mu kinyarwanda ubuse mu bapfumu niho wizeye kurusha hano ku baganga babyigiye Yega baba bafite ibyo bize ariko hari nibyo batize di ahubwo ngwino ngwino dutahe vuba nge kwishakira umuvuzi ukomeye nanga muri aka gace yewe hari ikizamini kibonetse nyuma kandi hari ikintu kigaragaje ye kigaragaje ko arwaye kimuga si uburwayi ahubwo none nerastene ye baba nibyo koko se muga turi atubazagira mu gitondo n'utumenyetso twindikiri mu gihembwe cyambere muga uvuze ngo uravuze ngo narasamye basanyine yowe jutega mutwe ariko wumve ntukarunduguza abaganga aratubwiye ngo imana yumvise amarira yacu none iradushumbushije wowe mwashije wajye ngwino cyuzuzo Yes, Agnes, how are you? I'm fine. Oya nuko bintunguye pe sinaherukaga guhamagara umuntu ngo nsubize mu cyongereza byashoboka abantu twibira mu giturage ntago dukunze gukoresha indimi z'amahanga kenshi yego pe ndabizi amakuru se mumeze mute turashima imana dore mba mbona wanyiciyeho nko gushotora nka kwandikira ama message prese nuko nshotora ra cyane sinirwa nkwifuriza za noheli nziza n'umwaka mwiza ntazi nimbona nabikeneye nta muntu udakenera kubona umwifuriza umwaka mwiza cyangwa noheli nziza by'umwihariko mesaje mwanyandikiye uyu munsi yo rwose yari nziza cyane yari itandukanye gute n'izindi usanzwe wakira yari irimo amagambo meza ubona umuntu wese yakwifuriza kubwirwa n'umwitaho ndetse nabanje kugira ngo rwose si yanjye titire ibyo nakubeshya se yego turaziranye ariko amagambo yari arimo rwose nge sinumvaga ko wayabwira umuntu nkanjye bon hari harimo izina ryanjye tambona ko nyine nta gushidikanya ubwitayo bye ni yanjye niko kuvuga rero ntireka muhamagare mushimire ubutumwa bwiza yanyu herereje oh nanjye ndishimye cyane nayanditse mfite ubwoba nkeka ko byongera kuba nkuko byagenze kuri noheli n'unansubiza ariko rero titire nawe ugira inzika ibyo nitwavuze ko birarangirana na 2022 Hey, nta kibazo reka mbitegure nzakubwira. None se ko ngenze gutegura ibintu vuba. Wagushyira mideni. Ukanshyira mideni gute se kandi titire? Ngiye kugutumira tugasangira gakawa cyangwa gacupa bitewe n'icyo unywa. Noneho nawe ukazabunyishyura wamaze kubishyira ku murongo neza. Bitegure vuba mide ngo utumire uraza se. Anyisi ko ryumye hose ubutumire bwa titire ra bwakiriye ate. Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga y'USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activite na Aurora wihaze mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyisa ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook kuyigeraho no kwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana mwumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo kuri Radio 10
dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho butaha.